Koç, bir tek o bir tatu kuli bir mülü sanki. Gibi asla bir asla bir bayrı bir maguwa imanikde rezilta. Bu mupira maguru niko vijenda na Nigeria ya itinze hasika munotumu. Nta kindi cyabuze sibyo ko habaye marikaje mbino nangaha ku gitego cya gatatu. Koca mu buryo buri taktiko yifuzaga ko cyombi kina gute ni icyo ubona wenda APR profesi. Twebwe ko twakinye nuko twari tuzi APR ahubwo twari neutralize. Match ubushize duhinganya 2-2 bari baturishije hagati. Natwe rero twabashije kumana neutralize hagati kugira ngo tubashe kugumana natwe baro. Ni nako byagenze ni nayo mpamvu wabonye twashyizemo mu cyaba. Kubura Abedi akazamo wenda mu minota nka 15 ya nyuma ntabwo ari aba fitness ariko ikibazo afite ubundi ni munsi y'akaguru mu bworo bw'ikirenge iyo akandagiye arababara entraînement yakoraga yose yakoraga iminota 20 ubundi agahita akuramo urukweto akajya hanze akicara urumva rero nk'umutoza ntabwo ahita umubanzamo iminota 90 kuyijera uri wayijeza ariko iminota ibiri yonyine irakorana habuze iki ishyira umuceri hanze nta muceri Algeria yatsinze igitego kimwe hari hasigaye amasegonda natwe badutsinze ibitego 3-2 niyo mpamvu ubwonko bw'umupira ni gutyo bigenda twagiye tubona kuri touchline no mutoza fitness na watanga amabwiriza arya giye nawe asigaye muri staff arasigaye akongirije cyangwa wenda n'ibya bindi by'umuntu ari kuri bench bisanzwe oya hari igihe umuntu aba yicaye hariya ariko akabona yuko hari ikintu agomba kuvuga kugira ngo nibura ahe message abakinnyi ese Rumogo amaze iminsi atanakina ariko Thierry yagize ikibazo ariko niyo mpamvu ikipe igomba kugira abakinnyi benshi kugira ngo hari abasimbura hari abarwara hari abona amakarito icyo gihe rero kuri icyo nicyo nta kintu kivuga kubera ko abahari babashije gukina Aisigari yari ya mbere yatakaje amanota hanyuma Kiyovu nayo iratakaje Resport nayo yatakaje twebwe kugeza ubu ngubu nta muntu urabona igikombe nyamukuru twebwe igisigaye nuko tugiye gutegura imikino yindi isigaye Kiyovu ntabwo irava ku gikombe umukino ukurikirana wa Lyon Sport ugiye kuwutegura gute nibande bagaruka muri groupe umukino uvuze iki ku bakunzi ba Kiyovu Sport wenda nyuma gutakaza imikino ibiri ya mbere umunota 5 mbo amahirwe nuko umukinnyi twari dutegereje natwe azaba yabonetse ari we vice captain Serumogo ari urumva rero azaza kudufasha muri groupe yabo dufite kugira ngo tubone natwe iyo ntsinzi